yaramamagaraga singite yego kubera akazi nkora njye nabaga mu matelefoni y'abapasiteri benshi ariko nza kubikeka ariko mbere wenda wari usanzwe umuzi wapi nawe nari ntabwo wari usanzwe habe na gato umunya okay kandi yarambwira ngo rero ngo icyo nagushakiraga ngo nashaka kuzambira umugore Daimon is a Makanaga. Niger Mohammagay. No, the judge of Pony, the Tajo Mohammagay. Yes. You so called what are the Kumi Kuwa Maganaka, whom I got you, Yako, Yara Profis. You are so good. Narad Nafi Mugwan, Jibund. I just need Chinjan. Kuwana, I did quite. I've Je ne sais pas si je suis un magasin. Je ne sais pas si je suis un magasin. Je ne sais pas si je suis un magasin. Je ne sais pas si je suis un magasin. Je ne sais pas si je suis un magasin. Je ne sais pas si je suis un magasin. Je ne sais pas si je suis un magasin. Je ne sais pas nagoje kuri gusaba nje kubwira ko ngiye gutegura package y'abantu ijana ibintu byo muri iyi si umuntu abaho kwiga no kujijuka no kumenya niba twara abatwaye bakabona ari byiza kandi Zion ni ministry nini ifite capacity yo kubikorera ngo byariwe ngo umwomeze igemba twaye kandi bafite iyo capacity genyeka ko ariko babitekereje hari sinzi bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuje cyane izina rya Yesu ani kwa kundi mu tumenyereye ko tuzana abakozi b'Imana batandukanye maze tukabasha kuganira nabo murabona ko n'umuntu twicaranye n'abakozi b'Imana nibo rero tugiye kuganira reka batangire batwibwira kugira ngo mumenye ngo niba tugiye kuganira turahera hano ku ruhande murakoze cyane nitwa Pastor Sendakize Francis tukaba dukora umurimo w'Imana mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Masaka niho dukore murimo w'Imana kugeza uyu munsi. Nitwa Uwimbabazi Janet, nanjye dusengera ibyiringiro bihoraho i Masaka. Uyu nguyu akaba ari umutware wa by'umwihariko. Birumvikana. Ni ibintu byiza cyane, murabona ko tuzanye couple, ni couple nziza cyane, couple ya Pastor Francis ndetse na Janet Israel, nawuza aba pastor mu minsi izaza. Si byo se nta nasezerano yo kuzaba pastor ugira. Cyane cyane ni mama pasteli ariko ejo bundi imari za imuzamuye mu ntwe cyane bakunze rero Iyobokamana TV tubonere nko nyine kubabwira ngo murakomeye aho muherereye hose mu ntara zitandukanye z'igihugu cy'u Rwanda amajyepfo n'amajyaruguru iburengerazuba n'iburasirazuba no mu mujyi wa Kigali hirya hakurya muri diaspora muri France Belgique n'ahandi mu hatandukanye mu bihugu by'i Burayi tukajya muri Amerika mwese tukabasuhuza cyane muri Australia mwese dufite abakunzi ni mukomere cyane kandi Imana ibaho umugisha ndetse bahe gukurikirana ikiganiro tugiye kugirana n'aba bakozi b'Imana. Pastor murakomeye se makuru ni meza. Ni meza cyane. Wow. Goma mu rugo yagenze neza cyangwa ndimo yagenze neza urabona ko dusa ntago tubaye nabi. Ntago ubaye nabi. Ariko ubundi bura Pastor goma mu rugo ni kiye agombye kwigisha umukristo buriya nagiye nsoma gakeya ariko ngiye ndabona hari igihe n'Imana yajyaga ibwira abantu ati nimujye mu nzu mukire
ibimenyetso ku nzu ati murimbuzi naza ntarimburi ukabona ko guma mu rugiri biblique no muri bira byagiye bihaba ariko buri imana yaba ditagitinze kikubantu bayo cyangwa n'icyo umukristo yaguye kumubona muri gahunda cyo umukristo akwiriye kuba yakunguka hano muri guma mu rugo icyambere nuko bagomba kumenya yuko bafite itandukanyirizo nabandi mu buryo bw'imyizerere umukristo icyangombwa muri we nuko agomba kumenya ko yahamagawe n'Imana agatoranywa nayo akamuha agakiza ako gakiza rero nagakwiriye kuba kurindwa n'umukristo wagahawe cyo gihe rero iyo bigeze mu gihe nk'iki ngiki cyo kuguma mu rugo no hambere byabayeho nkuko wari ubitanzemo urugero rwa igihe abisirayeli bari abanyegiputa bari bagiye ku Imana igiye kurimbura imfura z'abanyegiputa Imana yabwiye Mose ngo nabwire abanyayisirayeli bose bashake umwana w'intama bamubage bafate ya maraso bayasigiye ku nkomezo z'imiryango ku buryo marayika murimbuze naza akabona ya maraso azajya arenga aho ngaho cyo gihe rero bagumye mu rugo bari mu rugo ntago bigeze basohoka n'urugero natangaga navuga ngo rero natwe uyu munsi kuguma mu rugo na ni igihe hari ikintu Imana irushaka gukora mu bantu batuye isi hari ikintu umukristo akwiriye kwigiramo umukristo mu gihe nk'iki ngiki abakwiriye gutuza agatekereza akumva Imana iravuga iki mu gihe nk'iki arimo n'iki Imana kuki byabaye nuko bira iki akabitekerezaho agasenga abazimana cyo gihe rero muri guma mu rugo abakristo dukwiriye kuba dukwiriye gusohoka muri guma mu rugo hari ikintu gikomeye kizima kandi gikwiriye kuba yasangiza abandi mu buryo bwiza kuko habayeho gutekereza habayeho gufata umwanya wo gutekereza ku Mana habayeho umwanya wo gusenga byagutse ubundi gihe twajyaga dusenga dusimbuka tujya mu mirimo itandukanye ariko noneho guma mu rugo yabayeho ituma abantu batuza baricara basoma bibiliya barasenga babaza Imana imiryango yongera kongera guhura umugore wazinduka agenda umugabo akazinduka agenda bagahura nijoro ntibagire n'ibiganiro ntibagire ibiganiro baganiriza abana ariko noneho guma mu rugo yabayeho kugira ngo ihuze ibyo bintu hari ngo nabari bafitanye amakimbere nubwo wabe umwanya mwiza habayeho kubaka Imana icyo gihe navuga yuko n'umugisha ukomeye kuba igihe twari tumaze mu ngo cyangwa tukiri mu rugo Imana irimo irasa n'ingo z'abantu irubaka imiryango niko nabivuga reka tubaze mama pasteur umuntu akobaje ngo muri iyi minsi abantu tumaze turi mu rugo turi muri gahunda ya guma mu rugo usohokanye mwiki mu buryo bw'umwuka wamusubiza ngo iki ikintu ugiye nasohokanye muri guma mu rugo twagize umwanya wo gusenga yego twarasenze cyane twasomye ijambo cyane twinjiye mu ijambo ry'Imana cyane gushyiraho gahunda uyu munsi tukamenya ngo ku munsi ku manywa turafata gahunda y'amasengesho amasaha n'aya tujyame turuhuke nijoro tukabyuka tugasenga umuntu agize umwanya wo gusoma ibitabo bitandukanye gutekereza ibintu bitandukanye nagize umwanya wo gukora amaresearch atandukanye twagize umwanya wo gutekereza ese ibintu Imana yadushyizemo by'umurimo wayo tuzabukora gute bidusaba guhinduka gute bidusaba kwitwara gute twagize umwanya wo kwitekerezaho tugira umwanya wo gutekereza ku nshuti zacu ese mu gihe tudasurana mu gihe tutasohoka abantu tugisohoka abantu twabaniye neza abo twabaniye nabi ni bande byatewe n'iki mu by'uko byaduhaye umwanya wo gutekereza ibintu biremereye kandi twizera ko Imana iri mu ijuru izadushyigikira kugira ngo ibyo twasinye n'ibyemezo byiza dufite ku mutima izabisohoza mbere y'uko wenda tujya ku mihamagaro itandukanye mufite uyu nguyu afite umuhamagaro wo kuba umushumba w'itorero cyangwa wa gishumba wa gipasiter ukagira umuhamagaro nawe wo kujyana abantu mu gihugu cya Israeli ni igihugu nyine n'ubutaka bavuga ko ari butagatifu noneho
iyo mihamagara ariko mbere yo kuyijyaho kugira ngo abantu basobanukirwe couple ya Janet na Pastor Francis urukundo rwanyu muraduha love story gatoya byagenze gute kugira ngo Janet yabari we mushaka mwamenyanye gute muratangira nyine mutubwira kuri love story ndabanza hano kuko uyu ni urambagize murakoze cyane mugize neza kuba mutubaje icyo kibazo tugiye mu wenda muri story cyane yo kuba mu gushakana kwacu ni ndembe ariko turanyura mu ncamake ariko itandi ncamake cyane mushyireho cyane wende b'incamake ariko itariho cyane kugira ngo mbone uyu mugore Imana yari yampaye isezerano ryo gushaka ibimpa imbwira impa iryo sezerano muri 2007 nza gushaka uyu mugore mushaka muri 2017 nyuma y'imyaka 10 urumva rero habaye mu gutegereza no kubaza Imana no kwegera Imana kugira ngo Imana ikomeze kureba kuyobora neza kugira ngo ugere kuri cyo yakubwiye rero habaye mu gutegereza igihe kinini cyane iyo utageze gutegereza iyo utagirize kwihangana rimwe na rimwe urajabura ubwo ukarya ibidahiye ariko jyewe nafashe umwanya wo gutegereza kureba icyo Imana yavuganye nanjye kugisohozwa rero habayeho icyo gihe cyabayeho kiratambuka ariko noneho Imana iransanga irambwira ngo igihe kirageze cyuko cyo gushaka kigeze ntera intambwe bisanga nk'abandi basore bose ku wenda pastor utaragira ku gutera intambwe yo gushaka kuko igihe cyari kigeze hagati y'imyaka kuva mu 2017 Imana iguha isezerano ry'uko izakubakira urugo rwiza no n'intera irimo hagati kugira ngo ushake kandi na Janet isezerano ntabwo ryakugerageje ni ibihe bigeragezo waba wahuye na bikomeye bikomeye cyane habayemo kugeragezwa kwinshi nkareba umukobwa nkagira nkavuga ati wasanga ari uyu nguyu naba nteri na kuko ndibuka ari uko nigize kusa nkaho nigize ku pasiteri w'inshuti yanjye yigize kumbwira yarambwiye ati ariko pasiteri uyu mukobwa ntabwo ukwiriye buriya ko mbona yaba muzima yaba umukobwa akava mu mugore nanjye mwitegereje koko usanga nibyo arambwiye ati rero reka turebe ko wamwegera ukamugezaho icyifuzo cyawe ndamugana ibyo ni ibintu byihuse rwose ntera intambwe mu mukobwa ndamubwira maze kumubwira arambwiye ati nzagusubiza ntashye uwo munsi ngira inzozi z'uwo mukobwa mbona aterwa isafuriya y'amazi isafuriya irimo ubuto bwari ku mashyiga akuri iyo safuriya arayizana afata iyo safura amena amavuta mu bitugu byanjye mbona uruhu rw'ibitugu rurabambutse rutyo ijwi ry'Imana irambwira ngo ubonye umugore ushaka icyo gihe ndabyuka nikangangira ubwoba icyo nakoze narabyutse mpamagara umukobwa ndamuhamagara ataransubiza ndavuga nti uburyo twari twavuganye numvishije mu mutima wanjye twahagarika igikorwa twari turimo ati se kubera iki ndumva mu mutima wanjye ntemeranywa nabyo ati nta kibazo dusoreza aho ngaho turabireka uwo muteye indobo agita akizubaza nibyo hano haba harimo isomo rikomeye by'abakobwa bizubaza ngo bazaba basubiza batazi ko hagati yo gusubiza ashobora kuzamo urusika rukitambika ariko wenda bitashatse kuba ko n'ubundi yaba yaragusubije ngo byakwemera n'ubundi ubushake bw'Imana bwari kuzabyica n'ubundi yego mwarimu gikomeje kutubwira urumva icyiza kibirimo cy'ubukristo wenda aho bitandukaniye n'undi muntu undi muntu ashobora kumureba akareba umukobwa akavuga ati ibyo nashaka umukobwa ni ibingi simbibona simbimubonaho kubwo iyo mpamvu ngiye kumutera indobo akamwihorera umukobwa agakomeza agira ngo aracyari kumwe nawe ariko umukristo itandukanyirizo ririmo nuko jyewe nateye intambwe kugira ngo ejo nejo n'umukobwa atazakomeza kumva ko tukiri kumwe kandi tutari kumwe ntera intambwe namusanga namubwira rero gahunda yanjye nawe reka tube tuyihagaritse kubera ko numva umutima wanjye utemeranywa nabyo icyo nicyo cyiza kirimo cy'ubukristo
gitandukanye n'abandi bantu nanga kumwicira gahunda wenda gafashe yindi nange nanga kwidindiza kugira ngo ne gukomeza kwihambira ku muntu kandi Imana yamaze kumumbwira so ntiri namwe ndabimubwira birarangira twatandukanye neza nta kibazo uwo numwe ntabwo najya mu ni benshi banciye imbere mbona ari nababishakaga ko dukorana amakwe ariko simbijemo cyane nanjye arabo natekereza nkareba bitewe n'ukuntu wenda igihagararo cyabo cyangwa n'imiterere yabo ariko bigenda ngenda mbona Imana igenda ibintambutsa kugeza igihe cy'isezerano ryanjye rigeze wenda n'ikindi gihe tuzakora ikindi kiganiro nze gutanga ubuhamya bw'urugendo rw'umukobwa n'umusore irambagiza ryabo ibyo bagenda bahura nabyo uko bingana ni urugendo rurerure dukuremo isomo wenda kuvuza gutyo byeje public byahatari baravuga bati kugiye kuteza umutwe mu kiganiro muzagikora ikindi gihe umutegerane ngo mubitware hamwe wenda badusogongeje ariko birumvikana n'umusogongero n'uwo nguwo uri kuduha noneho rero umuntu yakwibaza pastor reka nkubaze watangiye umuhamagaro wo gukorera Imana nka pasiteri ukiri umusore cyangwa wabigiyemo umaze gushaka oya kugira umuhamagaro w'ubushumba natangiye nkiri umusore n'imikwa nkiri umusore nimikiye ubushumba nkiri umusore ndibuka ko Imana imbwira ko impamagariye gushumba yabimbwiye muri 2004 nibwo yambwiye yuko mbona Imana izaniye inkoni y'ubushumba irayimpa irambwira ngo kugeza umushumba muri 2004 icyo gihe rero kwimikwa neza kugira ngo njye muri ayo mavuta ya gishumba nimitswe muri 2013 usukwa amavuta ya gishumba ese muri ya pastor wenda muri umuhango ukomeye cyangwa umunsi ukomeye kuri wowe nuri yawo muri 2004 Imana yagusuraga iguha inkoni y'ubushumba ndavuga mu isi y'umwuka cyangwa nuri ya munsi abatambyi bakukuriye bakuramburiye oya buryo umunsi ukomeye burya ni umunsi wo guhamagarwa guhamagarwa niwe munsi mukuru ushobora kwihamagara ntibitinde ukazagaragara ariko umuntu wahamagawe umunsi uhamagarirwaho niwe munsi mukuru ukomeye mu buzima bw'umuntu wahamagawe naho biriya byo kuza bakagusukwa amavuta ni ugusoza icyo icyabaye icyakozwe mu buryo bw'umwuka kiba cyarakoretse kera no mu buryo bw'Imana ubwayo iba yaramaze gukora icyo kintu kera ahubwo nk'abana b'abantu n'ubundi baba babiriho kugira ngo basoze iby'Imana yavuze rero umunsi mukuru ugiye mfata mpa agaciro gakomeye cyane nubwo n'undi nawe nkuha agaciro ariko umunsi mukuru mpa agaciro ni igihe Imana ivugana nanjye ikambwira ngo nkugize umushumba niwo munsi mukuru numva ko ari umunsi mukuru wanjye wo guhamagarwa kwanjye 2007 rero Imana ibiguhaye isezerano ati zakubakira urugo rwiza yego uragiye unyura muri byinshi ngaba bakobwa dore umupasiteri abakobwa baba mukunda kubwiriza ijambo ry'Imana yewe nawe nyine abareba nk'umusore avuga ati ntabwo uyu murimo w'ubutambyi nawutungana n'ubusore biba bigoye hirya y'intambara nyinshi ndetse no kugeragezwa kw'isezerano ryawe uba rero uhindutse kuri Janet mwamenyanye gute byagenze gute kugira ngo habe unification yawe n'uyu ubundi burya abanyarwanda mu muco w'abanyarwanda dukunda kuvuga ko ngo nta mukobwa utagira umuranga rero uyu mugore twashakanye Imana yampaye bamundangira ariko mfite isezerano n'uryo ry'umugore ariko ntazi ko ari uyu nguyu nanone nkomeza bamaze kumundangira mfata umwanya wo kugenda mbaza Imana ndavugane ese gihe cyanjye cyaba ari iki ngiki kandi kuri uyu nguyu baza kumpa nomero ze ndamuhamagara ndimwe numva musaba ko twahura ntibyashoboka
kindi gihe ndagerageza ndahamagara nabwo yarafite safari yo kujya Israel nabwo arambwa ati nzagaruka tubonane mbese bisa nkaho bitangira kugenda ncika intege ndabazanye by'abakobwa ariko igihe kimwe ndangije senga Imana ndavuga ngo Mana uyu mukobwa nibona ko ariwe tuzabana mugushize mu biganza nubona ko ariwe koko uzamuteremo iryo shyaka sinzi ukuntu uzabigenza niba zanyihamagarira niba nzamuhamagara akanyakira uzabikore ndavuga nti kongera kumuhamagara birangiriye hano tuzajya kumuhamagara avu Israel ayenda kujyayo nanone nibwa kabiri nibwo yampamagaye yarambwa ati wari umaze iminsi ushaka ko tubonana ndagira ngo mbere yuko ngenda bayitubonane tubonanye ndamuganiye nta kindi nagushakiraga ubundi nagushakiraga nakurangiwe mu mugore kandi koko nkuko nagiye nkubona mbona ko ukwiriye kuba wambere umugore nje kubigusaba niba wumva ko ari byo nje kudepoza kuri wowe rwose kugira ngo ntubyumva ari byo ubikore cyangwa se unampakanire ufite uburenganzira ya urumva nk'umukobwa nyine nk'ibisanzwe ntabwo ahita gusubirizaho nanjye ntandukanye nawe njya ahantu mu cyumba cy'amasengesho yakubwiye ko azagusubiza yarambwa ngo zasubiza dutandukanye njya mu cyumba cy'amasengesho ngasenga mbwira Imana avuga Mana mvuye kubona n'umukobwa kandi n'umwana wawe ndagira ngo niba ari we koko ugende umukoreho umutima bimujyemo abyumve ndibuka byari kuwa gatanu kuwa gatandatu mbyuka mbona message iyo ariko ubwo yabanje kumpamagara ati se message nakoheje wayibonye ntoya ati ndeba ndebyo kubera ko nari mu bitotsi ndeba ngo yanyemereye ndavuga oya ibi nibyo uvuga nika niho umure neza amaso ndebe ko niba ari byo nditegereza asanga ati ibyo wansabye ejo nabikwemereye umutima numva ndiruhukije ndavuga nti ahubwo gira uze ngusengerere ndumva uruhuye umutima wanjye nuko byagenze ntago twabitinze mu gihe kinini cyane nkuko abandi bafata umwanya munini cyane amaze kubinyemerera burya ibintu by'Imana biba ari by'Imana ntigurana ubukwe ndibuka ko twabonanye mu kwa gatanu ajya Israel mu kwa gatanu agarutse dutegura ubukwe dukora ubukwe mu kwa karindwi ku mwaka wa 2017 urumva ko haciyemo ngira ngo ukwezi kumwe tegura ubukwe bwiza mu rugukwe niyo mpamvu uyu munsi ubona ko ni umugore wanjye kuva icyo gihe ni umugore yanjye kandi ndamwishimira namukunda Imana kandi nasanze yarampaye umugore nashakaga niyo mpamvu rero mu gushaka k'umukobwa n'umusore bisaba cyane cyane nk'abantu bizera Imana bisaba umwanya wo gufata gusenga kubaza Imana so ni muri urwo rugendo naciye bwo kugira ngo ngire uyu munsi nubatse mfite umugore naciye muri izo nzira reka tujye kuri madamu nawe tumubaze nuko umutwari nyine yabivuze yarakurangiwe araguhamagara ugerageza kudahita kuwihutira kumuha umwanya wawe wabiterwaga n'iki warabiketse akigwenda kiguhamagara ukabona mu kera muraguhamagaye ejo nuburongeye muraguhamagaye wahise ubikeka wenda kuba wapfuye umuntu arashaka iki arashakira iki byagenze gute icyo gihe nyine ngira ngo urabyibuka murakoze yaramamagaraga simbyiteho yego kubera akazi nkora nabaga mu matelefone y'abapasiteri benshi ariko nza kubikeka ariko mbere wenda wari usanzwe umuzi wapi nawe nari noneho avuga make akamamagara isa ashimwe himbazwa makuru ngo siko nshaka ko tuzabonana kubera ibintu nari ndimo n'akazi nkora numva nk'arimo kunesha umutwe mbese numvaga ko arimo kunyongera stress kandi akazi ukora kabamo stress ndakazi
Donc, je suis passé à chaque fois que j'ai mouru. Non, je ne suis pas à la chaise. Je suis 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 à la Je suis très Israël. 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 Je suis atangira kwivuga uko yahamagawe no kumera mu mutwe uko yahamagawe abana bavuga mbese arivuga wese none kuko yakoje nabyo nari nzi n'umwe ko pasi mwo kumbwira ibintu byinshi reka ngo icyo twa cyatunye ngo amaga cyatunye ngo amaga ndumva bimo kumbwira ibintu wenye nabwo reka mfatire buti pasa rigenda ni ati ihangane soze ndi bafi gusoza twari kuna vuga gitonze nyine afata umwanya munini asobanura ibintu byinshi ashoje kandi yambwira ngo rero ngo ikintu nagushakiraga ngo nashaka kuzambera umugore yumva dayimoni zamuha kanaga asuzugura ni jye umuhamagaye none ryagiye kunera itari ryo muhamagaye Je ne sais pas si vous avez vu ça. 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 n'abandi bana bakobwa batarashaka bakuramo isomo rikomeye uburyo imigambi y'Imana n'imigambi y'abantu cyane cyane ku bintu by'ubushaka bitandukanye burundu nuko
bitekereza nuko tubyibwiye. Yajyaga mu cyumba cy'amasengesho, umukozi w'Imana muri icyo cyumba nijoro ambwira ngo Pastor Francis ngo Imana iguhaye umugore ngo umeze gutyo nabwe ngo munini umeze gutyo nabwe uwo munsi ariko bo batazi ko dutandukanye. Muri iyo overnight arapfukama baramuze baramuse barimo gusenga ngiramye mu rugo numva umutima ugiye gusohoka nkajya numva ubwoba bwinshi numva ijwi rimbwira ngo uriya muntu igihe yahereye umuzizi ikintu iki yagutwaye. Mbese ndabyutse nandika message numva nko ku ngufu by the way nicyo kintu kijya njya mvuga n'Imana yo mu ijuru kuko wa magani biratangaje ukuntu umuntu wavuye aho ngaho ubihataye ariko mu gitondo kandika message baragiye barasenga nijoro ngira ubwoba bwinshi cyane itara ndakusa ibintu bibaye n'ibice ariko icyo gihe cyose ikaba Imana yaramumaye inzozi namukwe pagari inzozi bigenewe narabonye mu nzozi ndakusa uriya mugabo si buriya abantu bose bandambagiza yaba ariwe Imana ishaka mbonye izo nzozi najya kugira amakuba ndavuga rero uriya muntu ashaka kuzaba ari we namuzi se. Ariko icyo mu magambo magufi kugira ngo menyere aho uburyo byaje kuba confirmed habaye imbaraga z'amasengesho kandi n'ikindi n'umutima wo kumvira n'umutima wo guca bugufi. Hari abantu benshi Imana ibwira ibintu bitewe n'inyungu zabo bitewe n'ibyo bimitse mu mitima bakakumvira ijwi ry'Imana uyu munsi bakaba batarashaka kubera ko hari umuntu waje kukurambagiza hari ibyo washyize kuri lisiti ushaka adafite ntiwemere ko mubana cyangwa se ugasanga umusore hari umukobwa yashyize kuri lisiti akeneye waza utabifite akabyara kandi ari umusezi avuga n'Imana Imana ikamureka akaguma muri urwo ruzerero until now. Rero Imana duhuje Imana iha umugisha. Undacyakubaza nyuma y'uko umukobwa ngo yemereye umusore urukundo akunda kugira ubwoba iyo hashize nk'iminsi mike akatariko uyu yemeye ahubwo njye kujya kugafasha uwo munsi kugafasha uwo munsi umaze kwandika mesaje nafashwe n'ubwoba ndatengurwa mu magambo y'umuntu ndamubwira wenda hari ibintu nkoze ntabwo nzi niba ari Imana ibinyoboye noneho we muhamagara yari azi ngo ni izindi mbabazi ndacyangwa ngo numve ko mesiye atayibonye mbivemo kubera ubwoba namaje nise meseji nuhejo wayibonye kanze ndi ambwiye ngo nayibonye ariko ngira ubwoba kabiri ngira ngo numve ko atayibonye mbivemo kubera nagize ubwoba bwinshi umunsi wose mbese I'm sure kuko ndi umukristo nagiraga ingeso yo kubyuka saa cyenda z'ijoro yasenga buri gihe byo gushika mu gitondo saa kumi n'imwe ku buryo ariko twabonaga yambazaga ariko ibibazo ufite bituma uboroga kuva saa cyenda z'ijoro ukageza mu gitondo wararushye wishwe n'inzara wabuze amafaranga y'ishuri n'iki gituma umena amatwi abaturanyi kugeza abona abadive twari duturanye b'abajeni bagenda bagukira radiyo kivuga cyane yemwe ngo ugiye ntacumike isengesho ducumike radiyo noneho nibaza ko ayo masengesho kubera guhora nyasenga aricyo iyo yakinguye icyo kintu njya numva niko njya mbyimba mu mutima amaze kwimanurira ndataha umva kubwira uwo muntu ngo azane ibibuga by'indege nageze muhira ndabazonga mbwira mukuru wanjye rero ibintu birakomeye Imana yambwiye ngo nzajya mpindanya ibibuga by'indege ambwira ati umva rero kubera ko agiye mu byo gusengura umwana apasi bagiye kukurindagiza ukiri muto ubwo uje bawukuroze mu mugongo ugiye kureka kwiga uzerere ngo ugiye guhindura ibibuga by'indege mfashe intege kandi natanye nyinshi mu mutima ariko kubera umugambi w'Imana ndagasohora muganira muganda yaje kunshungera buriya se kumwe ngo ugiye nzahindura ibibuga by'indege zaba njya kwanda ngikuramo ndagenda icyo gihe ndagendera mu cyumba cy'amasengesho ndabisengera ku wa mbere njya mujye ahantu muri kibok tuwaze ari kampani ariko narasabyemo training iby'amatike y'indege kuko ibyo nari narize ariko nabizi ko ari muri Isirayeli baranyemera ngo na stage muri iyo ofisi yo muri Isirayeli maze kuri stage bama gukora marketing
rimwe rero uwo mwisiraeli ahamagara abakozi be bose adukoshe inama mu gitondo aratubwira ati rero ati abantu muba hano ati mbona genti ngo shizivere mu rugo ngo nigiye ngo niwe mukristu ngo nibise ushaka kumwicisha utwara abantu Israeli twabanaga n'abana b'abakobwa twakoranaga ngo b'abapagani barase kumwe ari umudive undi ndi ari umugatoriko twarafunze avuga ngo yewe ushango ngo Jeannette ngo bya bintu byagegaje mu byo gusenga ngo boss ngo yavuze ngo agiye kutwara Israel adukoresha inama afata laptop ambwagiye ndi mu Israel nabaye umusirikare Jericho ndashaka kwica gutwara abantu Israel afata laptop anyereka Jerusalem akanyereka Jericho anyereka Getsemani muri kuri nuzi ndamubwira kuva mvuse ntabwo ndajya mu ndi aho bantu zabatwara mbacishije cyangwa ngo nzabikwigisha noneho abwira ko nabambwira ngo asinyire amadora ijana ushake passport passport ndagira ndayishaka arambwira ati se nzababwira gute aje mu ngo ugende ushake abapasiteri bahure njyewe nzi mbibigisha aho noneho najya gushakira abantu ba Saturday bakoze imana bose ba pasa na yomba ni ukuvuga ngo muri iki gihugu cy'u Rwanda usibye ngira ngo apotre n'ubugize kujya muri Israel ari privately ariko amatwi y'abashumba hafi bose kugira ngo amatwi yabo yumve ko bishoboka ko bareba ikanumva akazi Israel igihe wa mu presence kuvuga nagenda nkasura umwe bamwicaza nkabwira nabonye akazi muri murira office y'u Israel iyo birashoboka ko mwa Israel bamwe barambaga telefone ati uyu mwana nagiye gukora amahano Israel yahese byo muri Bibiliya hari uwambazaga ati se ni hano mu isi byose bigute se icyo gihe byari bishya amatwi y'abashumba benshi nabasobanura noneho mbo ngiye mbonamo nagenda mbwira pasa sata ndamubwira noneho reka dushake abashumba tubahuze bose bazaza abisobanure neza turabikora duhurira muri shining mu gacinjiro rero bose baza arabisobanura abashumba bumva ko bishoboka ko bajya muri Israel icyo gihe tubona abantu baragenda baragaruka uwo mwisiraeli aza kuva mu Rwanda sinzi ikindi gihugu bagiyemo ariko asiga amazi kubinyigisha nuko ninje muri uwo muhamagaro sinabashya ngo niyerekwa nagize sinabashya ngo ni umushinga nakoreye budget sinavuga ngo ni ibintu nari nzi ni Imana yonyine mu ijuru yangiriye fevira bima Imana ikaba umugisha ndumva amakuru nyaguhaye amakuru aya mpari ko haracyari ibindi noneho ubwo rero butangiye nyine kujyana abantu muri Israel ni ibintu byiza cyane ariko tukiri kuri wenda kuri ku bijyanye n'umuhamagaro wo kujyana abantu muri Israel ubu umaze gutwara nk'abantu bangana iki wenda ukurikije igihe wabitangiriye aba umubare wenda ntabwo nabasha kumenya exact umubare ariko ntabwo ari abantu bake gusa urumva ntabwo bagenda buri gihe kubera ubushobozi ntabwo babishobora bagenda rimwe rimwe mu mwaka ariko ari n'ibintu bifitiye ubushobozi abantu bakaba bafite nk'amafaranga bashobora kugenda kenshi bashobora kuba bamaze gushyira nko 150 ntabwo bamaze gutwara 500 kuva watangira ako kazi kugeza uyu munsi aba amaze gutwara abaciye mu biganza byawe ni costumating nta kibazo ariko mama amakuru abantu bajya bavuga bakunda no kubimbaza mu yondi mu kazi bakunze kumbaza ngo ikibazo kujyana uwo muhamagaro wo kujyana abantu muri Israel wigeze kugonganisha na Apotre Gitwaza byari byagenze gute cyangwa byagenze gute ubundi tubwize ukuri dore turi kumwe cyangwa niba bakubeshyera ubuhamya w'iduwara urabisobanura kuri kamera z'iyobokamana TV abantu bavuga barabeshye nabyo nakongeze kugongana na Apotre Gitwaza icyo nzi ni uko namutwaye Israel 2015 na groupe ya Zion y'abantu bavuye hirya no hino ndumva ariyo makuru mfite kuri Apotre Gitwaza nuko 2015 najyanye groupe ye y'abantu be turabategurira bajya muri Israel n'ubundi ababivuga bavuga yuko nyuma yuko umujyanye we nyine na groupe ye niba ari ukuguca inyuma wenda ariko umuntu yabyita
yagutwaye umuhamagaro nyine uwo muhamagaro ku initiative yo kujyana abantu muri Israel bawukwigiyeho bahita babizana noneho babigira ibyitorero nyine nabuga bakajya bijyanira abantu noneho batagukoresheje bigutera ikibazo rero niko nubona amakuru nyine babivuga sinzi icyo wabona njye ukuntu mbibona sinibaza ko ari ukunca inyuma kuko ibintu byo muri iyi si umuntu abaho kwiga no kujijuka no kumenya niba twarabatwaye bakabona ari byiza kandi Zion ni ministry nini ifite capacity yo kubikorera ngo byariwe ngo nkomeze igihe mbatwaye kandi bafite iyo capacity genyeka ko ariko babitekereje hari sinzi ntabwo nzi impamvu rero batari ariko icyo mbona cyo nabonye ko babikoze kubera imbaraga bafite ministry nini Apote Gitwaza afite abantu bamwumva ashobora gutwara kandi bakagenda kandi bakabona amaviza bakabikora ikintu rwego n'ibyo umuntu se warikiri n'umukobwa ufite umuhamagaro uru rubyiruko buriya kugira ngo wenda Zion Temple cyangwa Apote Gitwaza afate iyo initiative yo gutwara abantu muri Israel ariko delegation yaye n'abakristo bari wowe wayijyanye imbere wenda yaba yarabikubwiye wenda kanagushimira icyo kintu waba warakoze wenda nk'iyo initiative kugira ngo kongo menye ko atabikoze nko guciye inyuma icyo nacyo wagira icyo kintu ntabwo arafata uwo mwanya iyo initiative ngo aje ashimire publicly cyangwa se private gusa icyo nibuka niba Gitwaza aranze undi umwana nkora muri kiboko muri Israel kuko no kugira ngo iyo group ayime namwirutse hafi imyaka ibiri gute kugira mubonane ubibuke kugira ngo mushyiremo icyo kintu byagenze gute dusangiza ubuhamya najyaga ku rusengero simubone nkajya muri office ya Bishop Dieudonné nimba ni by'Imana mpaye Imana yo gutwara mu Israeli mwebwe muri abashumba ma muri bizi kubera iki mutegeranya abantu mukaba dutwatwara muri Israeli noneho Bishop Dieudonné nabonye ko mugoye cyane nambwa Tero Janet guhura rimwe ariko apote imwe twahuyeho nakomeje kumushaka njya kumufatisha rimwe ndabimubwira live mu office ndambwira rero apote ujye urabizi umwana mu office ya kiboko dutwara abantu Israeli twifuza ko abantu basenga Imana bacishijwe bajya muri Israel bakamenya n'ibyo basenga ibyo ari byo bakajijuka bagasoba ibiriya bakumva ko iriya misozi iriho umuntu niba mwitwaza temple zone bakahagiye bakahakandagiye bakajya Getsemani bakagigorogota apote arambwira ati ibyo ni byiza cyane atari ikibazo ni umwanya mba ndi bize ndandaho namuganira icyo ngiye gukorera ibyo ngiye kuzakora package ya group y'abantu ijana ndiye muzumva navuye muri sena birangije ndikuzanira byarangiye njambwa ati nta kibazo ngagenda akambwira yagiye afite ibiterane i Burayi ibintu nk'ibyo mbese mufatisha ndabyibuka kugira ngo nyuma y'iyo myaka yose kugira ngo mufatishe neza neza ni Bishop Dieudonné wangiriye inama arambwira ati rero kubera aba ari bize afite igiterane i Burundi kandi nakivamo afite ibintu byinshi we mutegereje ntabwo ushobora kumubona nyamwa ko Bishop iyo umara mbingingira kugira ngo mutware abantu Isirayeli kubera icyo mutabyumva Aya muzi cyo cyakoreye ngo cyese ni utego kajya Burundi. Navuye mu Rwanda njye Burundi. Aje kintu kinjyanye. Kureba kubona Gitwaza. Yego. Avuye ku gatute gwike abona muhagaze imbere ati tuvuye. Nambwira pose. Uzi igihe maze ngushaka. Nabonye ko mu Rwanda saa kubona ndatega ndaza. Abura uko bigenze ndabyibuka yaravuye ku gatute ahamagara umudiya ko ati mushyire udutebe twa plastike tubiri tw'umweru turicara nambwira pose kuzi ko Imana yahamagariye gutwara abantu Israel niki gituma mutama abantu ngo mbatware Israel ndabimbwira rero jyewe ikintu kinzanye ntabwo nje kubigusaba nje kubwira ko ngiye gutegura package y'abantu ijana nubwo ariko mu Rwanda uzasanga Israel bamaze kumenya iyo package ni kandi ibintu mubwiye n'unyemere ukamye igisubizo ubu ejo mito nahita nsubira mu Rwanda nahinda appointment ifite hano maze ngo no kugushaka arumirwa abura uko ngira arambwira ngo ugende ngo ugende ubikore umva ubwo navunitse ndagenda nkora package ibintu byose ndabitegura nca mu mugabo wundi bari baziranye namwe gihe hari nakoreye apotre kandi ahagaze ko nabirangije uhamba urukansubira appointment amusaba appointment uwo mugabo George ngo yinjire mu office ankubise amaso
bikaba byamugora noneho agakomeza kuba muri icyo kintu asa nkaho
kitari iki rero kuvuga kubijyananye nabo bantu bajya ku Isiraheli bakazana ayo mavuta bakacuza mu buryo bw'ikirenga ndetse bakabikandagiza abandi nge narivuze ngo biterwa n'imiterere y'umuntu n'imikirizwe ye ariko jyewe nkurikije umukristo nyamukristo ntabwo ntekereza ko yakora bene nk'ibyo umukristo kujya muri kiriya gihugu ni nk'uko wajya mu kindi gihugu niko ryababwiye gusa ikiye wenda cyaba gitandukanye nuko ubugiye gukandagira harya ujusoka kumateka kumateka yiriko habereye ibinga ti wa undi ubwamaze imyaka 33 mwari ku kidendeze nguyu dore nanici nico wunguka nyine nico kintu biguha kongera kwizera imana biguha kongera ukunza imana ukongera mbese ukumva ko iryo nishema gukandagira hari amateka y'ibyo soma ariko hirya y'ibyo ni bisanzwe na ibyo ntago nabikandagiza umuntu ntago nabikandagiza umuntu ngo mvuye Isiraheli ngo mvuye kwakira amavuta uya ibyo bintu ababikoresha muri ubwo buryo biterwa n'icyo abashaka ariko mu byengendeye muri industry yo gukintuza y'uburokore cyangwa se ubukristo biratandukanye bitandukanye nabo bantu buryo babikora umukristo abari umukristo abagomba kugaragaza uwo yizera kuko twizera yaciye bugufi cyane yiyambura ubumana araza arasuzugurwa kugira ngo jyewe mubone kugira ngo ncungurwe rero iyo nshaka kumusumba nkakora mu buryo burenze uko yari ari we mba nishyize hejuru gukoresha amavuta nk'ayo ngayo ukaza ukayagurisha abantu keretse wenda ari umucuruzi kikaba ari cyo kintu cyamutwaye agiye gushaka amavuta ntabwo abikora mu rwego rw'abacuruzi abikora nyine ngo umuntu ufite ibibazo bikomeye ati amavuta ya Irayo atakemura ibigeragezo biri mu rwego runuru tababuze urubyaro ati abafite inyatsi na gaza karande naho abafite ibigeragezo boroshye nabo akabaha amavuta aciriritse nyine ngo yabe erega rika nkubwire ngo ko pasta ari kenya mvuga bakanyataka ngo mba nibasira abakozi bibi bima reka nkubwire jewe amavuta si yakize ahubwo kwizera niko kugukiza kwizera imana iyo wizeye hanyuma nkaza nkaguswa amavuta nkabwira nta amavuta ndayaguze kugira ngo ukire wizera ijambo ntaga amavuta ntacyo yagukoraho oya iyo wizeye imana ndemeranywa ko amavuta bavuye hariya ni meza cyane na amavuta meza ariyo Yesu yakoreshaga nawe umugira yasengeraga abantu ayabasiga ariko ayo mavuta ntacyo yakumarira utizera ahubwo icyo kigira umumaro igituma ubasha gukira nukwizera imana ukizera ijambo umukozi w'imana akubwiye rivuye mu ijambo ry'imana ikindi icy'amavuta kugusiga biza byiyongera ariko bisanga kwizera wizeye uburyo wizeye imana ariko amavuta ntacyo yakora pastor wenda ujya muri umaze kujya muri Isiraheli inshuro nyinshi nahaye nihehe hantu ujya ugera muri iriya misozi bavuga cyane niba ari imisozi y'ahantu hatandukanye ukumva haragutushije cyane cyangwa amateka yaho nibyo dusoma muri bibiliya bigukozeho cyane kurusha ibindi jo icyo kibazo kirakomeye tugira ngo ise oke nubwo pasi yari amaze kubisobanura ise ni igihugu nk'iki ngiki ni igihugu kiri hano ku isi iki gitandukanye n'ibintu ko gifite amateka adasanzwe ariko mu by'ukuri muri se misozi yawe yose yagukora ku mutima ubuse nawe mu Getsemani se Karumeli se Kaperomu se ku musozi w'imizeyituni se ikidendezi se ariko noneho handi yari ngo yari ntekereza yuko pasiteri yatubwiye yuko mbere y'ubukwe gatoya wagiye mu Isiraheli ugaruka mu shyingiro wasengeye isengesho rikomeye rero ntekereza ko wahanganye invitasiyo y'uko nayisize kanayigarirayo handi Mariana na Yesu batashye ubukwe inzoga sorry ibyo kunywa birabashirana Yesu aratubura vino nyine abantu baranywa invitation y'ubukwe niho yese
Je wibaza ko ayo mavuta yoroshye kugura n'umuntu mu kwa gatanu bakora ubukwe mu kwa karindwi. Ntabwo byoroshye mu gukora. Ayo ni ayandi mavuta babyumva. N'izindi mbaraga. Reka ngo tubasimbuke. Imisozi yo muri Seyi rero yose ni myiza. Yes. Ariko ahantu hajya hangura ku mutima cyane ku rukuta rwa Salomo. Salomo amaze kubaka urusengero abwira Imana ngo Mana ngo aha hantu ari umunyamahanga uzava mu gihugu cya kure. Cyangwa se ari umwisirayeli ngo ntuzabure kumwumva kugira ngo bazamenye ko hano natandukanye n'ahandi hose. Ahandi hantu hajya hankoraho ni mu mva. Kwinjira mu mva mu mva Yesu ukumva n'ubugiranga ukapfuka mukayisengeramo. Ni henshi cyane gupfuka mu Getsemani ku musozi Karumeli. Imisozi yose iraryoshye. Ni irihe sengesho rikomeye wibuka waba warasengeye ku rukuta rwa Salomo Imana ikaba yaragusubije ubu ngubu? Ni nabwiye Imana avuga Mana mu bagabo bose waremye ku isi uzandinde umugabo uzatuma nashobora gukomeza umuhamagaro, umugabo uzatuma mva mu Mana, umugabo uzandinde ibandi. Ni cyo kintu gikomeye Imana yankoreye kuba yaramuje n'umuntu ufite agakiza katarimo amacenga. Ni mushuti wanjye acyafite agakiza ka mbere n'intambara kabisa katarimo we akubwira ngo ibintu ni yego cyangwa ni yaragira rwose. Reka mukubwira wize ukuri nanamushimira abantu iyo abapasiteri bose bameze gutya nyamaze imitsi ntwara n'abapasiteri. Abapasiteri hafi niho yata ntabwo ari hafi ya bose, abenshi ntibazi kubahiriza gahunda. Upanga nabo gahunda bakazica bakagira ute amasaha ntibayubahiriza, bamwe barasuzugura bahamagara n'ibita batelefone ntibagira gute bigiza karakajya. Ariko uyu mugabo wawe pe ni ukuri kose mbivugiye kuri Kabrazi yo Kamana ni inyangamugayo cyane kandi Imana agira ubunyangamugayo bunera ubwoba. Ni ukuvuga ngo niyo mbona ari niyo personality ye uko ibindi adafite ibindi bitandukanye ariko acyafite iyo umuntu ari inyangamugayo cyane agakizwa biramworohera cyane. Rero ndabonaga akazi nkora muhuye n'umugabo utari inyangamugayo yakubangamira bitavamo neza, kuko ni akazi muhuye n'abantu batandukanye bafite imico itandukanye ashobora kutabyihanganira. Rero nicyo kintu nasengeye ku rukuta Imana yakimurira. Amen. Pastor, twamenye yuko wahamagawe muri 2004 wavuga ko Imana igusura ikubwira ko izaguha inkoni y'ubushumba uza no kubuhabwa. Ubundi Pastor Francis ni muntu kidusangize gato kugira ngo tuze kugusigira uze kubona undi mwanya wo kutubwiriza ijambo ry'Imana. Dusangize gato ku muhamagaro wawe gatoya. Umuhamagaro wanjye rero njyewe agakiza ntabwo nkamazemo igihe kinini cyane. Agakiza nakijwe muri bibiri nibwo nakijwe nibwo nakiri Yesu umukiza. Nkizwa ndi umukozi wa leta icyo gihe muri bibiri abantu ibintu by'agakiza ntago babyumvaga cyane cyo gihe. N'akazi nakoraga ntago abo twakoranaga benshi ntago basaga nkaho batabyumva, ariko Imana ikankomeza ikampa imbaraga nkabikora. So biza kugera rero muri 2004 nibwo Imana yanyisangira irambwira ngo impa inkoni y'ubushumba, irambwira ngo nguhamagaye kugira ngo uzashumbe ntama zanjye impa inkoni y'ubushumba. Icyo gihe nasengeraga mu itorero, nasengeragamo mfite umushumba ushumbye, ariko nkareba ahantu muri iri torero ukuntu nzimikwa kuva ntaho byanyura. Kandi nareba umushumba wanjye nkabona sinzamubwira ngo erega Imana yambwiye, nkumva nimubwira ntyo ahubwo ngira ngo aranyirukane cyangwa se arananca wenda cyangwa se bintere kutumvikana nawe. Icyo nakoze narasinze gusa bisanzwe ndasenga Imana ndavuga ngo Mana niba ubona ko ubonye ko zaba umushumba nkashumba intama zawe uzabyikorera ubwawe ubikore uzaca inzira zawe. 2013 nibwo rero Imana igihe cyageze mfite abashumba benshi twagendanaga benshi twavuganye ubutumwa bwiza
noneho mbiganizeho umushumba mugenzi wanjye hanyuma mbere yuko mugerera kucyo nifuzaga kugeraho yarambwiye ati ukimara kumpamagara ejo ngo kugira ngo tubonane imana yaransanze irambwiye ngo mwohereje umugaragu wanjye kandi nta kindi aje kukubwira mu kijyananye no kugira ngo yimikirwe ubushumba uzamwimike mu byukuri cyari kinjyanye nanjye nari ngiye kugira ngo tubonane tuganire mbimuganizeho mubaze ko mubwire nti imana yambwiye ngeze arabimbwira arambwiye ati ukimpamagara ejo imana yambwiye ko uri mu wibaza kubijyananye n'ubushumba tarabimubwira arambwira ngo nta kindi imana yambwiye ejo ukimara kumpamagara wambwiye imana ahise imbwira ngo nkohereje umugaragu wanjye aribaza kubijyananye n'icyo bitimenye ubuhamya nahise numva imana imbwira ngo mukoherereje kugira ngo umwimikire ubushumba nicyo arimo yibaza noneho ndamubwiye rero nti pastor nti hari ikintu kinzanye arambwiye ati ceceka utarambwira nibwo abimbwira arabimbwira ndamubwiye rwose ntiwibeshye nicyo ngicyo biranyoroheye rero ku kwimikirwa ubushumba nimikwa n'umushumba wari inshuti yanjye aranyimika yanyimitse nimitswe muri 2013 mu kwezi kwa gatanu ku itariki 5 za 2013 nimikirwa ubushumba maze kwimikirwa ubushumba urumva ntago nimikiwe aho nakirijwe cyokora mbere yuko njya ushaka kugira ngo mbaze ibijyanye no kwimikwa kwanjye banza guhamagara umushumanyi kugira ngo mbanze mbimubwire nibura nzajye kwimikwa bizi ariko anyima umwanya aranyima umwanya kugira ngo nageze ku itariki yo kwimikwa kwanjye so biza kugera igihe maze kwimikirwa muri iryo torero ry'umushuma w'inshuti yanjye mbaza imana ndavuga se nsubiraho narindi cyangwa se nkomereze hano imana irambwiye kuguma hano niho uzakora umurimo wanjye niho nagumye ariko aho navuye ndavuga ngo ntabwo nagenda ntasezeye nubwo nahamagaye umushumanyi kugira ngo umusezere akanyima umwanya ngomba kugenda mu buryo bweruye mu buryo bwiza icyambabaje maze kwimikwa naje kujya hanze y'igihugu maze kugera hanze y'igihugu baza kumbwira ko umushumanyi yapfuye birambabaze ndavuga ngo nari nzi ko nzava nkagaruka nkaza tukabonana nkamusaba imbabazi ko nagiye ngeze ngarutse inaha umugore yaragihari ndagenda musanga mubwira uburyo nagiye none bishobora kuba bitarabanejeje ariko nje gusaba imbabazi icyo nabikoreraga nta kindi yowe kwari ukugira ngo ntandukane neza n'abantu mu buryo bwiza kandi anyatweho umugisha nk'umubyeyi wo mu mwuka ndagenda ndayimubwira umugore arambwiye ati rwose ukoze ikintu cyiza ntakekaga bimukora ku mutima arananira mfata ituro ndarimuha ndamuhahira ndangije ndapfukama anyatura umugisha wa kibyeyi mu buryo bwa mwuka arambwira ngo nkukinguye irembo ujyuze uko ushaka hano ni iwanyu nanjye nushaka kugira ngo untumire ujyuze ibyo ntumira kugeza uyu munsi iryo tore navuyemo na dufitanye umubano mwiza n'ababyeyi banjye bo mu mwuka nubwo tutakiri kumwe ariko ndabatumira bakantumira ubwo ni uburyo bwiza bwo gutandukana neza mu bijyananye n'umuhamagaro wanjye nahamagawemo so kugeza uyu munsi aho nimikiwe niho ndi uyu munsi kandi ni byinshi maze kunyuramo byinshi by'umuhamagaro kugeragezwa kumuhamagaro ni byinshi navuze ngo ni ubuhamya buribure ariko kugeza uyu munsi aho nimikiwe niho ngiri uyu munsi kandi biragenda neza imana irimo iradukoresha turakora umurimo wayo neza turakirinda ntago turagera kure mu buryo bwo kuvuga ngo ahari wenda tujye kuri umuhamagaro wacu turacyatinya imana mu mutima tucyubaha imana kugira ngo dukorere imana mu buryo bwiza so imana iracyadushoboza kugeza uyu munsi rero ndashima imana uko yampamagaye
ndabyishimira cyane byiza cyane bakunze byo kamana TV mwabyumvishe iyi ni couple nyine y'aba bantu twarimo tuganira twagiranye ibiganiro bitandukanye tuvuga ku nyigo zitandukanye tuzanagaruka tubarebe cyane cyane ko pasteur wo kigiye kujya tumwifashisha akora ivuga butumwa mu buryo bw'ijambo ry'Imana nk'uko umuhamagaro we uri muzajya mumubona kenshi rero kuri kamera z'iyoboka kamana TV reka tubashimire cyane tuvuga ngo Imana ibahoreze umugisha kandi ibafashe bakomereze ubwo isubize ibyifuzo by'umutima yanyu kandi ikomeze ibagirire neza ndetse kuba mwaduhaye n'uyu mwanya n'ukuri nibyo muraba gushima reka tubashimire mwakoze Imana ibahumugisha murakoze cyane namwe Imana ibahumugisha namwe.